nta ubyibuha tariye ntagira uzakubeshya uza kunyomoza ze kunyomoza tuvuye hano ariko uko niko kuri ushobora kutarya byinshi ariko karya iby'umubiri udakeneye nabo rero umubiri ukuntu ugenda ujya kubikira we ibyo udakeneye ubwo ndabivuga ababifite barabizi ugenda ushaka ahantu ukubikira ibyo udakeneye aho hantu kuba mama kuba kobwa hajya hadutera ikintu navuga kitari kiza ukumva uriyanze bitewe n'uko uteye ukakomereka mu muryango wawe nahoze mbwira menta wanjye nti hari n'igihe bigeze kumbwira kuko mu maso ntago nari mbyibushye cyane atuwa guca umutwe akawutera kuwundi noneho hasi bakahahamba kuko ntihagendanye no hejuru hawe uwo yarankomerekeje ndavuga nti none ndabigenza gute aturi mwiza ku isura ariko wamanuka hasi uteye agahinda ariko ndashima cyane Slim&Fit imirire yarahindutse ubu ndi umufana wa siporo niyo ntakoze siporo umubiri urambwira ngo ntiwakoze siporo your depression your mental health aspect ntituyivuga bihagije kandi niyo ya mbere kubera ko kwa kwigirira icyizere ntabwo byapfa kuza ikintu utasohotse ntibishoboka kandi ibyo bisaba ubufasha rero icyo mpora nshimira Slim&Fit ku icya mbere na mbere abaza babagana mubabwira muti wowe banza wikunde wigirire ikize mpamvu nyamukuru twahisemo kujya kuri television it's an increase of awareness across the nation aba rero bari kuri television y'igihugu ni ikimenyimenyi cy'uko umubyibuho ukabije umuntu ashobora kuwufatira ingamba kandi bigakunda Are you ready for Chirasumba? Uyu Chirasumba rero yabonye amajwi aho twakozingi 1532 Reka nsare umuyobozi wa sinahazi igira imbere Come sweetheart, come Yes Reka nsare Okay, mufata ibiganza rero. Hanyuma ndakomeye. Tugiye kuvuga mbere. Mbere ko tuvuga mbere, tubwire. Uretse igikombe cyiza cyane gishashagirana ngira ngo bakirutishe bakizane hafi arahembwa ibikirizo ni ugukana igikombe nyegazi naraguca mu rwego namwe amezi atandatu yose aya mazi amezi atandatu wakuyeho ibiro byinshi cyane yitwa agaciro rero kubona abafatanyabikorwa baza gufasha gahunda za leta mu guteza imbere ubuzima bwiza nagira ngo nshimire by'umwihariko abitabiriye iki gikorwa kandi noneho mufashe dushimire cyane ba misi bacu kuko ngenda babara bose nka ba misi kubera ko gutsinda si ukuba mbere gusa ubafashe mbere wese akaza muri iki gikorwa ngenda mubara nk'uwatsinze